Mumeze mute? Shabisa baby. Sha, uyu munsi nanjye naraye ijoro ndi kuri live, ndumva nameze neza. Live se yande, ko wa mutipe mwakatiranye? Ndimo ndahiga undi none kugira ngo ibintu ntibihindagurika. Igo sha, njyewe noneho mfite urusheri shaho, mu kanya rugiye kuza kunsura. Wowe uravuga iki? Urabyumva ute? Aha njye mwana yanjye sinzi. Ariko nyina wumva ko yikubwira ngo ntazi cya kigabo mwatahanye cya gihe, urakibuka, kibyibushye? Cya kindi? Cya kindi se shawu? Sigo mwakoze ibiki? Aha umusore uramubaza ibyo bakoze kugira ngo wumve iki? Sha, mwagiye mureke se, mwagiye. Hasi uragira ngo twirengagize yuko icyo kigabo nukizana natwe budukwaseho? Sha, ntabwo mbaho. Ntabwo mbaho, ntabwo njya nshayaringa. Ugomba kudusharinga, si icyo inshuti zibereyeho. Oya sha, ni ukuri ntabwo. Aho mwagiye mureka ubuntu bw'ubugugu. Umva, tuzajya dusangira umuceri, dusangira ibirayi, dusangira ibiki byose, ariko ku mugabo wanjye reka reka. Urimo urabyumva ute? Ibaze ko ashaka kurya wenyine, kuki wumva se ibindi byose wadusharinga? Yego. Umva, byose nabaha, simubizi ko nta kintu nabima, ariko kumbwira umugabo wanjye aha. Ariko mureke mbabwize ukuri, ibintu byose na Aline Sano yarabiririmbye ngo biryoha bisangiwe. Oya, Nimba oya, turamutse oya, dusangiye no, ibiryo, baby, no. Oya, reka reka itiku noneho, ahubwo reka mugire inama. Reba cya cyumba cy'abashyitsi, reka type wawe naza, like, winjire umwinjize, natwe twinjize ubundi dukire. Man, imisonga dufite niyo nawe ufite, wajya ureka. Turakingirane. None se simaze iminsi narakatiwe? Ibyo nyine masa. Ariko we ibyo uvuze ni Nari numvishe udukweto tuvuga ngira ngo araje shaka bamukumbuye, ariko nubwo Ariko se, nubwo nabemerera, nizere yuko ni gake gake, ni iwanjye, ni njyewe turi butindane. Nta kibazo, icya mbere ni uko biryoha bisangiwe. Yego, njambe musigaye warananiye. Nose wowe, ariko njye njya none uri. Ariko nyina mbogo ubundi ko yabuze ikintu atubwira. Njyewe ntabwo nabuze ikintu mbabwira, urumva njyewe urahamba nibikiye ibanga, umbabarire. Ibanga rihe? Waba uribitse wa musore ntiyari kuguta, waramwerekaga izo nyinya zawe agashyira amanga. Oya, ndabazi, ndabazi, igirayo mutankuza. Ariko shahu, nyina mboga arafuha, urebe uyu nguyu cyaraje icyo gitipe, urumva? Ngeze gutya murebye ahita ambwira, noneho afite ukuntu nyina mboga kureba ugahita wibwiriza icyo gukora. Gukora. Njya kubona mbona ndebye urujisho, yego nyagasani, ndabaha, reka negera yihita njya mu gikoni. Byamubujije kumutasa erega. Oya, nabwiwe gutaye ariko. Byose ni yale yale, ugomba gupasa. Ariko ubundi bite byanyu? Njye mwese mwese ndabazi bihagije. Turabizi ko nyina tubwira ko dukubye ku bwiza, niyo mpamvu nawe uba wicecekeye, ariko reka mbwize ukuri. Ndabiyamye, ndabiyamye njyewe. Iryo tiku ufite se? Njyewe ngomba kujya mbitondera ahubwo. Ariko ubu ngubu njye mba ndi kwibaza, ubundi ubu tuzashaka ryari? Abantu bose batujabuka, batujabuka, reba reba none uno mutipe ugiye kuza nawe burase tuzamarana kabiri, none reka tumare kumufungira narahita ndeka. Ariko reka mubwize ukuri, abatipe b'iki gihe biberaho kuri tap and go, kuko namwe basanze muri biguruka. Ntabwo umutipe yaza kugushaka ngo narangiza yumve phone irasonye kandi ari we waje ari umwe, we ngo abure kuba yakeka yuko umuca inyuma. Nitwe tubyica, kandi nawe aba akeneye kugira ngo aba yaje agira ngo arebe nimba umufitiye urukundo, sibyo? Urukundo Natwe rw'abasore ubwacu ubu ni uruhe? oya, natwe Ni uruhe, baby? Impamvu Ni uruhe? bahindutse ni uko nyine natwe nta hantu dufite dufatika, nyine turi inzererezi. Oya. Ahubwo Wamurezi. tubyigemo. Ibaze ukuntu uri kubivuga n'ukuntu witonda. Mane ko bakujabuka witonda. Maneka uvugisha ukuri. nkubwize ukuri, ubundi ikitari icyawe kiragenda, icyawe ntaho kijya, sibyo? N'ubundi hagenda wagakwiye kugenda, sibyo? Reka ntegereze ngaho nibereye mishu, ubwo wenda nzamubona. Ndabeshya? Ntabwo ubeshya, ariko rero umuntu agomba kujya abyitondera. Nyina none rero aba yifitiye amagambo makeya ngo umuntu aba agomba kujya abyitondera ibiki? Abyitondera. Njyewe nimba nifitiye amagambo make, ariko njyewe ngomba kugira gute? Kujya mbyitondera nkabishyira ku ruhande. Ariko nawe uba uzana ibintu nk'ibyo ngibyo, ugenda utupapira. Reka Kandi niyitabire. iyo wamubonye Muceceke, muceceke, ubwo muba mufite ishyari ko nawe mufite. Nyina yabanza neza. Allo. Yakwishe pe. Njye inzara iranyishe. Allo, yes chérie, ndahari. Sha, tebuka, tebuka, mva, I miss you so much. Umva, tebuka, mbabarira, noneho ndashyushye. Wagira ngo ni ipasi ya yindi bacometse. Umva, tebuka sha. Bisous, mwa, ndakwiteguye baby. Ariko mana, ubushinzi Se ni iki? buri ahangaha. I miss you. I miss him. Mana yanjye, aha tubwire Oya. uravuga. Urukundo ruraryoha Njyewe mani. nkwereke. Mutabona ngo nuko ndi bubasangize mukagira ngo ngenda namukunda uriya muntu. Ndamukundira iki? Same ibiceri se, same amafaranga. Basi se ni ibogari? Yewe. Mani, reka mbwize ukuri. Ni iboga. Oya, ameza none banza afite unyumve. amatayi wagira nayo Ubu abakobwa. se hari icyo utumva? Oya, ayakurikiye ikofi. Ariko bajya bavuga ngo kera urukundo rwari ruriho, ariko ubu ngubu watubwira dogiteri waruvuye, usigaye rureba ikofi, amabuno, ubwiza. Ubwo nawe ufite kimwe wamukurikiye. Erega ngo urukundo ni impumyi. Ntabwo rukiri mu rusigaye Erega rureba rwari ikofi, impumyi amabuno kera. n'ubwiza. Rwari impumyi kera ku bwa ba mama bacu. Twese ndakubwiye ko ikigero kiri impumyi. Nawe rero wakurikiye ifaranga. Cyane. Sha, Cyane. uwakumva amagambo yanyu ntiyayavamo, kubera ko ngiye ndashonje, kandi uwo muntu man ni igipasi cya danger. Njyewe uyu munsi Umva, ahubwo agenda urusha nushaka ugenda urebe ku buriri ukuntu hameze, sibyo? Kajya gutunganya cya cyumba cyo mu Genda uharebe baby, genda uharebe, ubundi ndabakaraga amaround man. Yewe we! Niki se? Ese kuba wumiwe? Numirwa. Erega uba wishajishije, ari we muto turimo, uba wigira ibiki? Njyewe mba numva njyewe nanjye nubu nisonzeye. Ahubwo sari. Shaka bigiye baba barahereye ngo ni mu migati gusa. Uzi umuntu ari gasundi yawe iki? Nabikundira iki ubundi? Ubwo si bwo nta soni ufite? Eh, nta soni ufite? Nta kibazo ariko. Ni ibiki wari urimo se umwe? Ni ibiki wari urimo? Reka nanjye gutunganya. Ibyo ni ibiki urimo urarya? Ndimo ndandura. Ni agatanga impamvu bore birimo irashira buri munota, buri segonda. Nta soni? Wajya urya ibyo wahawe, kandi ijya undinda kuvuga nabi. Urabizi ko Wa mugani nabikunda. wenda ndetse no kwihagararaho ko biba binabeshya umubiri mute. Ngaho mva, nese buretse inda mbi yishe uwukoze, ntabwo siko babishyira mu mugati. Ngaho mva, nese niba bishyura kurya ibyo, nimba bibishyura kurya ibyiki? Reka nkomeze noze ibyombo. Oya, wandikira ngo bakubwira aragaca aho ngwino. Noneho ntayo nshaka kunkorera mpamvu mfite umushyitsi, nyine ko ukora amasuku mu byumba. Umushyitsi? Yego, noneho isuku buri hamwe, sibyo? Ndayikeneye. Sister wawe se? Urambaza birakureba? Wagiye ureba ikureba. Nabazaga, mbabarira. Ntabwo ubizi ko mu bantu bacisha make nanjye ndimo? Ntabwo mba nkunda kuvuga nabi, sibyo? Niwo bibiteye. Nkeneye isuku, mfite umuntu ugiye kuza kuko nyine ntabwo ari ngombwa ngo ubundi nabikubwiye. Nkeneye ko usukura ahantu, ugateka mu kanya ko guhumbya iminota uba uyizi nawe, si ngombwa ngo nyikubwire. Kandi naza nawe uhite nkubwira. Abasha ni umusore. Ntabwo bikureba. Nakubwiye cungana n'umunwa wawe. Tawa. Sibyo? Kandi ubikore neza. Ucyumva imodoka iparitse nkubure, urimo urabyumva? Ngenda. Unyite ndetse ari ngombwa ngo mbigusubiremo. Sawa. Ase ubwo ugize ikibazo nagiye se. Umva, umfashe ntuze, ndaza kukwihamagarira. Urimo urabyumva? Utegereze nimero yanjye. Nta kibazo. Kandi byose ubikore. Simbwiye amasuku se hano? Nakubwiye ukore n'ibiryo, si ngombwa ngo mbwire icyo twakiriza abashyitsi, kandi nawe urabizi. Ni ukuri ndabikora pe, ndabikora. Ntuze gutuma mvuga nabi. Ni ukuri ndabikora. Ntabwo mbikunda. Pe. Ya. Ikintu cyatumye mpahora ashyuha mu mutwe kuri hariya igira abona bagiye kumutecura akanyabo. Ndaguma numvirize sha. Yagenda. Ko yashyushye abantu. Ku bukene si ikintu, bibaze kuba ukorera umuntu nk'uyu wirirwa yambaye imyenda ukaba utakoraho. Ni gare de pate ushenda agasumba uko ndeshya. Amasuku. Ça va, chérie? Ça va baba, icare baba. Meze gute se? Ndashima Imana, chérie. Meze neza. Ariko uraryoshye wallahi muri iyi minsi. Aryoha se, rega niwe uri gutuma ndyoha. Cyakora. Uri kumenamo ibiceri, meze neza. Amabebe yose tubana abavuga ati: "Wow, Mishu Kuko ufite njye nta kintu ufite kimwe boyfriend." Nese ubu. Gusa n'iki kintu nakuburanyisha ntacyo pe. Ntacyo rwose. None se ese umeze neza? Nguhagakise madame. Arikumbuye chérie. Nguhagakise. Mwakajuisi cyangwa unywa amazi yo kunywa. Oh, nyina wa mbogose bimeze gute? Suhuza umushyitsi se wanjye. Muraho neza. John, salama. Ubuse gaturutse iki cyane ko ari cyiza ra. Uratangiye fi, uranzi ukuntu ufuha njyewe. Gabanya ndiho. Si ubwo ari kuguhobera aza kuguhobereshwa ibiti. Kudahobeye uyu. Gabanya itiko. Ntabwo ibyo bintu mbikunda. Umeze neza. Tumeze neza. Okay, byiza cyane. Icarira hano rati, ndakizwa ukibonekeza ndakwirukana mu kanya. Waretse itiko. Umeze neza rata. Shameze. Reba hano fi. Reba njyewe. Ariko reka mbwize ukuri. Nta n'uburyo wamuvugaga ku mafoto kuki. Amafoto arabeshya. Ariko ni muri Mani ni mwiza. Ariko ni bogari. Ese undi uyu nguyu ni umuhungu n'umukobwa n'umuki? Ese urabona ari iki? Tangiye ye, dore ubuntu baba batangiye Ariko wowe nta nubwo uzi kureba bogari. Ese urabona ni bogari man. Ikibazo ni uko mbona afite amabere aruta yanjye. Ni amatuza. Aba bombi ko batameze bite? Umva rata, se nongere presente ko sinari nabibabwiye mbere. Ariko ni chérie wanjye. Agatuza ushobora kumutubwira. Chérie wanjye nguyu, uri kumva? Ibintu byose binkorera fresh. Niko sereka nkubaze, ni chérie wawe chérie wawe se? Ni chérie wanjye. Ko mbona se ngiye nyine nta n'undi tumusangiye. Turakundana. Niyo mpamvu rero nari nje kumusura, ahubwo mwebwe bite ko ari ubwa mbere mbabonye. Jo rero nyine muganiriza umushyitsi mwisanzure nta kibazo. Isanzure kumutubwira banza. Nyine yitwa Fils Bebe. Urumva? Ni gutumenya. Ni wa mutipe. Uri ni wa mutipe. Joanna. Ngari mwivuge ndabazi murashyanga murashingarana. Wowe witwa nde? Njye nitwa Nyina wa Mboga. Nyina wa Mboga. Nawe ufite izina ryiza. Chérie ko se dukuremo rinete tube turi kumeze nyine nawe. Wari umusore mwiza pe. Rinete zawe se ko ari iz'amaso. Ego. Ukamuzivanyemo. Dute se? Kangira gutya ngo mwiherekeya neza. Shani ni bo. Imisatsi reka nyigire neza bereke. Utuntu twikorera. Alhamdulillah. Urakira. Urakira bebe. Shani ni bogari man. Uri kumubona? Wowe uri kubibona. Reba ariko amataka afite. Bebe. Karame. Umeze gute se? Meze neza mama bebe. Ariko ubuse ntacyo kiri kumva. Ukuyemo n'izi telefone.